Numva nyine ngo Satani ngo kugira ngo bamwirukane mu ijoro ngo nuko ngo bari ngo yari atangiye ngo kujya afata ku ngufu abamarayika. Watubabariye tukarongora aba bagabo dusanze iwabo. Kera habagaho indwara yitwaga rero abasubscribe, urumva? Iyo ndwara. Shamani, uyu mugabo agira ingurumani. Ngira inkuru z'iki se? Ngira inkuru z'iki? Turangiza. Iyo ndwara rero yitwaga subscribe. Iyo umuntu ngo atakoraga subscribe yahitaga yirwara. Noneho ndabyanze. Wabiguze ayikuye he? Wabiguze ayikuye he? Nakuye iwacu. Ndayifashe noneho, wibeshye ngo. Ibeshya sifate ngure wabo. Twese wabo. Ngambara yandera ubwoba iyarinze Sitefano izandinda. Oh, ako bura Sitefano yaramurinze ra. Sitefano yatewe amabuye mani azage. Ako umunsi bamuteraga amabuye yahise apfa. Bamuteye amabuye gakarinda ngo gamwica. Shadurake, Mishake na Abidenego banze gupfukamira igishushanyo. Ako ubwo buriya kugira bangice sinagipfukamirana. Dukwiriye kwikondorora muri izi minsi. Abakirisito bo muri izi minsi twaragwengeye mu bitekerezo, ariko mu bitekerezo kabisa. Abo bagabo barindwa ari Shadurake, Mishake na Abidenego. Chéri! Yo! Chéri! Oui! Wandereranye ariko nk'ubwo ngubwo umfashije gutoranya ibishimbo. Sinumva siri mu gakiza sha. Ibyaba ari byiza ra. Sinumva wibereye mu gakiza. Shadurake, Mishake na Abidenego. Niko Tereza we. Ye. Ndumva uri mu gakiza sha. Yego pe. Ariko ubanza iwanyu mwarasengaga. Duhoraga dusengana, n'ubu ngubu ndo twasengaga, turasengaga. Nawe muracyasenga? Banze gupfukamira igishushanyo. Shadurake, Mishake na Abidenego banze gupfukamira igishushanyo. Ikibazo mfite ni kimwe. Ibishyimbo wateretseho, ibyo bindi uri gutoranya ni iby'iki? Ndashaka kugira ngo nabe mbibike bitoranyije kugira ngo ubutaha ninzaje kubiteka. Ngiye guhita ndonora n'imyumbati. Akira, somaho. Yo kugerekaho. Somaho, somaho, sinkanywa amazi uri wenyine kuko nsigaye numva nyari nkari zinuka. Hano ni ukubera kutanywa amazi. Ese amazi wumva ari umuti? Ni nk'umuberezi, njye ndonywaga amazi ngo se amazi urukundo. Rero dore hari ikintu Ni utazi. Primus uba urukumba. Abantu bari kwibaza ukuntu ngo ndi kunanuka, ngo nashizeho, ngo napfuye, nagize ngo. Kubera amazi uri kwirirwa. Ngo Tereza marabyibuha buri munsi, ngo ameze nk'akagurube gaturiye ibagiro. Ntongere kunduka rero. Oya, ndi kuvuga ibyo abantu bari kuvuga, urumva? Ubwo se niba wiyimaga ukirwa widubagiza ku mazi. Ariko byo Tereza Ntuzamanuka. gusabirwa do nashize. Ntuzashiramo. Yewe, kanjye nanabika. Ubu nyoko bukwe wawe, nyoko wawe ariwe mabukwe ari kugira ngo ndikwirirwa ngo ndonge kugaburira. Ndibaza nshaka kwa wogoshe ejo. Zongeye zaje se? Kuri injuro uje urariyogoshera injira Ariko kwa. Ariko tere hano niho wamfubije gusa. Hano kandi bose bari babigize. Gushaka ni byiza, nibaza nk'abantu badatunze abagore numva ari ibigoryi. Urandunze se ndi ihene ko batunga gitu? Agiye kuzihakana. Barakubaza ngo utunze amatungo angahe mu byiciro by'ubudehe nyine, kugira ngo bamenye ngo baragushyira mu cyiciro cya gatatu cyangwa icya karindwi cyangwa icya munani. Bakubazaga utunze umuryango w'abantu banga, ufite umuryango w'abantu bangana iki, ukaguvuga utunze amatungo angahe. Gutunga bitandukanye no kugira, bivuze ngo. Ndakugize noneho tuba njyewe ndagutunze nese njye uhaha. Nzanira doni, nzanira, nizere ko waguhaye imyumbati myiza. Yajya kugura utwumbati se two gushya ku bishyimbo? Bino bishyimbo nari ndi kubitoranya ngo mbibike bitoranyije ko imyumbati pe. Bati we. Nzanira icungu n'indiga. Nyine ndabaza. Nzanira icungu n'indiga igize bino bishyimbo mbanze ndunganye bimwe. Nzanira icungu n'indiga. Hari ibintu rero dusigaye twirirwa tuganira nkarara mbirota. Uzi ko na n'ubu ya nkuru wambwiraga ejo bundi? Sha Tereza, urambeshye bakabye. Byandi wambwiraga ngo Satani ngo. Ubonye umwumbati ngo ukiri original. Numva nyine ngo Satani ngo kugira ngo bamwirukane mu ijoro ngo nuko ngo bari ngo yari atangiye ngo kujya afata ku ngufu abamarayika. Uzi ko nabirose? Warose bari kugufata ku mufuno? Narazi Satani ngo ari gufata abamarayika ku ngufu, kandi ni impamvu nabirose. Nyine Satani ni ukugamba ngo Satani yashatse kwigomeka ku Mana. Ngo ayereke ko agize gute, ko ayiruta. Ese Nose ndaguze abamarayika bavuye mu ijuru bagashaka kuja gusambanya Loti. N'ubundi bari Oya, hari abamarayika bari bavuye mu ijuru, baraza barigomeka ahantu mu mugwa bitaga Isodomo n'i Gomora. Sodoma na Gomora. Isodomo Zo n'i Gomora. batwitse. Rero yego, abo bamarayika baragiye bigira ibyigomeke muri uwo mugi, basambanyaga abagabo bagenzi babo, nabo ubwabo bagasambana. Loti rero, abamarayika bari bavuye mu ijuru bamumonekeye, baje kumusura, barariwe. Noneho abo bagabo bigize ibyigomeke b'abatinganyi bari baravuye mu ijuru buriya. Ese Baraza babwira Loti ngo: "Watubabariye tukarongora aba bagabo dusanze iwawe?" Loti arababwira ni: "Ndabinginze, aba bantu ndimubakoreho, kuko aba bantu ntabwo basanzwe, ni abamarayika. Afazari ndabahereza abakobwa banje b'amasugi mubarongore, nko kugira ngo murongore abagabo bagenzi banyu." Abamarayika babonye ukuntu Loti ari kwinginga ibyo bigabo byari birebire cyane. Ari bingana nk'ibirusiya. Yego, ubundi bari Abarusiya. Ubundi bari Abarusiya, abantu baba bavuye mu ijuru baba ari Abarusiya kuko bari barebare. Yesu ngo Lote mu kubinginga gutyo, abamarayika uzi ikintu bakoze? Ajya, Yesu niwe. Bahumishije ibyo bigabo. Yesu niwe Manuel. Yesu niwe Manuel. Niwe Manuel. Ni nawe Jesus. Manuel niwe Yakobo. Oya. Manuel niwe Yesu, ariko Ako se rero. Ntabwo ndongera kukubarira inkuru. Uramaka, ariko cyakoze Imana yaremye abagore Nuko bahamagara. Irangije muri uko kumara ku Niyo mpamvu navuga ngo uri kuba amagambo menshi, nanjye ubwanjye nari nabuze ibyo nongeraho uri kuvuga. Mana yanjye, nta nubwo ugira ubuntu. Muri uko kwinginga, icara hano, muri uko icara hano, muri uko kwinginga abagabo benshi Akira ryaho ku kantu, ariko ushaka uvuze akantu ko gucana inyuma mpita nibuka Muri uko ko gusambana, nibuka ukuntu wanciye inyuma shaho, utangira kumbeshya ngo nari nagiye gusezera ngo umuhungu ngo twakundanaga. Ah, biriya bintu muzaza. Nese gucana kuguca inyuma ko Ni ukuca inyuma nyine, wowe urabizi tuzabana kwa gatanu. Warangiza kwa gatatu ukajya gusambana ngo n'umuhungu ngo Navuye gusambana Ah, nuko genda. nabaye umukono ngo Oya, genda, oya, genda. Ese Oya. neza nkubaze. Oya. Ko turi kuganira ku bya Loti Oya. na mukaroti. Iyo utazanamo akantu ko gusambana ntabwo Nuko mba mbyibutse. mukaroti yahindutse ingingi y'umunyu Ariko uri kunjijisha. kubera kureba inyuma, yibutse ubutunzi ashize bari guhunga ibibazo byari byabaye mu Isodomo n'i Gomora, yibuka ubutunzi afite, yibuka ubutunzi asize i Gomora n'i Sodomo. Oya, Tereza. Ahita ahinduka iki? Ingingi y'umunyu. Oya, njye sinavuga ibintu byabaye ngo nurangiza ngo ujye kunjijisha gutya, cyangwa wari uzi ngo nzabyibagirwa. Iriya niyo nkuru izanguma mu mutwe paka. So wakwiyubaha. Oya, genda. Ibyo bintu uko Oya, byarangiye. genda, n'abaturanyi nibashaka bazabyumva. Tereza, ako umva ngo Tereza nuwo kwifata arabizi, tuzabana ariko gatanu, uri kumva, kuwa gatatu Ako narangiza. baguhaye umwumbati gusa. Ako kutemera ko iyo nkuru bayivuga. Yanarenzeho baramwumvaga yagijeho akamasa. Yego se, ni ibyo, dore nuko nguko nanjye yambwiye, yarifashe turi bubane kuwa gatanu, uri kumva, kuwa gatatu ngo agiye gusezera ngo niba ari ngo Jean Pierre, nanjye uriya muhungu witwaga Ndera. Ndakwiyama. N'ubu ngubu rero niyo mpamvu nsigaye mukanira nkanga kanagenda, mba mfite ubwoba ko ari bugende akanyura. Njye mbwirirwa inyuma, ndi imbwa ya se. Yabaye akuka. Ibaze nyine, ibaze nawe umuntu muri bubane kuwa gatanu ngo agiye gusezera umuhungu kuwa gatatu. Mbese umuhungu uko azi ko yaza mu bukwe bakamusezera barebana? Ese ubundi Kumusezera baranaryamanye. Ase mbonye no kuryamana. Mwarasambanye, do naramufasha, aratarangije arambwira ngo nanije kumusezera, ngo none ntabwo tuzongera guhura. Nose ibyo bintu uko byarangiye kera? Oya, ni Hashize inkuru amezi 5. ni inkuru njya nibuka Ibyo ngenda bintu babara. ubizanaga Oya, sigaho. wagiye urihagarara. Oya. Aha. Kera habagaho indwara yitwaga rero abasabusikarayibe, urumva? Iyo ndwara Shamani, uyu mugabo agira inguru mana. Ngira inkuru z'iki se? Ngira inkuru z'iki? Subscribe. Turanye se numva. Iyo ndwara rero yitwaga subscribe, iyo umuntu ngo atakoraga subscribe yahitaga yirwara, yego. Indwara yabagaho. Ngo ni indwara ikomeye. Yaricaga. Ngo ni ukuvuga ngo habagaho ngo ibinyoni byabaga mu giti byarazaga bigasakuza, ariko ibyo binyoni birashushanya wa Bona Tereza, urumva? Byarazaga bigasakuza ngo: "Subscribe, subscribe, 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 subscribe." Utarakoraga subscribe muri icyo gihe yarwaraga ubushita. Oya, ubundi kera bagufataga utakoze nka subscribe bagahita baguha nyuma, tari nka biriya njye nagufataga nagufashe wasambanye nka Sha nibyo kanza n'amazi. Kwango. Ndakwiyamye kundeza uriya mwana, buriya wumvaga ndasomye zose. Nta soni, ubu ngubu uzi ko bitambabaje njyewe, ariko inkuru ibintu iyo byambabaje nkabyibuka. Ariko ibintu byarangiye, uri kubizana nawe akagabo we nawe. Utambwira ngo Utabwira ngo akore ibiki, utabwira ngo akore tere ibiki. Utambwira ngo nkahita nkwereka. Ngoraho. Mukoraho si wowe wankoreye. Aka kantu kamaze kwibyimbisha. Nakuri. Nasi musige musige. Tazasakuriza. Basoni micape kimurukunyere. Nagikubitira imbere yawe iki ngiki. Cyo gishaka kunzana ngo ninyikoreho. Gukoraho gusa se. Endo. Ajya bimenye se cyangwa ashaka ko nzamusubiza iwawe. Nagusubiza atazambwira ngo nuko ngo wishyura hano ngo nanjye nahita musubiza. Ninje nkugaburira, ninje ngutunze. Kagaburirwa n'iminsi, kagaburirwa mu irimbi. Ibishimbo dutetse hano ninje bihashe kurura yirambagura kwa. Kurumba burandeba bigeze menye ngo ngiye kugereka cyangwa ndondagereka. Ako sheri imyumbati tuyikarange nibwo iryoha. Imyumbati n'ubundi ikaranze nibwo iryoha. Bya bibateruzaga biri. Ubundi reka nkubwire. Gushaka ni byiza ariko ngo kudashaka ngo ni byiza kurushaho. Niyo mpamvu nemeye. Ndetse ubu ngubu wagize ngo iyo nza kuba naratari ntuje. Ubu ninde mugabo wawe uri guteka? Nzana n'agasahani sheri. Uva mu nzu uzanye agasahani. Agasahani se naki? Ugiye gutangira kujabura se? Ese kate wowe utetse ubu uri kubaza iki? Dore. Nana nakunyu. Sheri wanze kunzanira umunyu ugure. Ako se reka nze nkuza. Kamera nawe uzana. Pamela! Nyizanira umunyu sheri. Nta gasenda ukeneye se? Oya ndarusenda. Tangiye kujabura ibiryo hakiri kare. Ahubwo nzanira tungurusumu dushire muri bino bishyimbo. Urankoresha nawe ugakabya wabwahuro. Imindu ni uburinganire. Zirahagana hera. Umunyu uri kujya ni mwinshi. Uwo mukobwa Mukabati. Mukabati ngo hano. Ahari. Umunyu urimo. Za mugabo nawe rero ngari gushaka ngo kumfungisha amafaranga natinze kuyamuha. Wamwishyura sakira agenda uba wicara ya sheri. Mwishyure se ari kumbwira ngo ni Wicara. Uza wicare hano aha hejuru. Niba uturiye uraje kuryama. Tuno si duke yarata. Sheri. Tuno ndaga ari duke. Tuno dutunguru. Oya mwiza. Ndafashe. Mwinshi. Dufatanye. Nyine ndi kubaza. Iwanyu bigeze ko mperuka kubabwira ngo bakugurize amafaranga. Ese wowe nta kindi kintu urotaga ni amafaranga tu. Ndetse naguze icyo tuyashakira. Genda ukakomeza kundesha umutwe. Inga bari kugurisha babuze umukiriya wo kuyigura. Na n'iyi saha iracyari ku isoko. Niboneka nzagazana si 100,000 ushaka. Nta muntu uze mwabona mukamumugwatira ikibanza. Ikiya kibanza inzu ya data tuyigwatiriza. Yego Ni mwagwatiza tugakemura ikibazo cy'uriya mugabo. Uriya mugabo se nitwe twavuze ngo uje gufata ideni data niwe wabikubwiye. Urashoboye uri. Kumwe namwe murwanira ishyaka ngo mu muryango wanyu murwanira ishyaka abagabo banyu. Niyo ngabo ari kugurisha ni iyanje. Ni iyawe nyine ndabizi. Ese simbizi. None ko yabuze umukiriya uragira ngo ngore iki? Hanyuma se wa mugabo mwakopye ingurube ntago arabishyura. Data yaganywereye yaraganywereye rwose garashira. Yajyaga ajyayo kubera ko agira akabari yasanga nta mafaranga afite akamubeshesha icupa. Umugabo akagenda yandika ubanza yaranditse n'izo data atanyweye. Nawe azapfa yihamba. Indi uzihamba? Ubu ngubu uri kugenda kunywera amafaranga ndetse abazi ko nta bibazo umuntu aba afite. Yego. Ubu ngubu bari kuvuga iki? Ubu uri kuvuga ikira? Basi ntabwo bimureba se ntabwo ubu kano kanya mfunzwe nguyu ntabwo yahangayika. Nahangayika kuri iyi nshuro aho ngezeje ni habi. Aho njyewe ngejeje ni habi? Singije gusenga. Usigaye ndesha umutwe. Usigaye urambuza amahoro, usigaye urambuza amahwemo rwose wa mugabo. Singihumeka. Singivuga ngo twe. Singicitsamura. Ico nico. Mereza. Mumbarishe ico cuma nawe. Umudije ho gato. Ndakindi? Nakuzana ikindi. Icyuma se? Nta kibuza se. N'ibyuma hano bihari. Pamela. Uri kurya ibishyimbo. Nta kiba mu kabati. Amaguru ngiye kare. Wumvise tutavaho nawe umbera ikirumbo nka nyoko. Niba nawe uzi ko natinye kumubwira ese igihe wahereye waka amafaranga iwanyu ubu ngubu na n'ubu nawe barayabona. Tereza, niba ari ikintu cya mbere nashaka kongera kumva ngo wagiye gusenga ku cyumweru, hano wiha byo kujya ngo mu misa ya mbere, misa ya mbere ujyamo ziriya saha ugiye, cyangwa ugiye kunyura mu bagabo ngo babanze 11:00 ngo ugiye muri misa ya mbere. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yesu n'uwacu maye dusabire Fata ibyo ufata kw'abana bawe, dusabire twebwe twese abana bawe. Nyina. Ase nk'umwana warinze kwicwa n'inzara mwatinze guteka mu ntoki. Uzi ibiceri byo guhaha. Ntabuze ibyo guhaha. Izi nkoko rero reka nkubwire Tereza, mbabare mumbwire iransakira ushakire umukiriya. Ni iyawe se? Si kuyigurisha bitwaye. Nyine ndakubaza nje ndaje ndigurira udutungo wumve ko watugurisha. Genza niyo telefone. Bike. Shaka umukiriya w'iriya ntuzi. Iriya nkoko ugiye. Umva rero wa mugabo we ndunga iminsi. Ese ko ndiko uri kwigendeshwa uri kwigendeshwa. Njye ndakubwira inkoko yanjye ndago yava hano. Anisoni. Cucu nico. Niba ari wowe mugabo uzajya umbwira. Mama ashaka gukoramo ibintu. So waretse kumena amazi. Genda wicare mu nzu mwana we. Ndaje ngurisha inkoko nkugurire amandazi. Ko Genda mu nzu. ngo yahita. Jya mu nzu. Akira ironji. Gera mu nzu. Fata ironji ugende. Shyira icyo mama. Shyira no pame. Halo. Genda mu nzu. Halo. Cyo ndakwigisha. Halo yewe. Wowe cyane. Cyo kugafuka. Yewe. Niwe muri kuvuga umva se. Waje mwana nkaguha insake ugura. Ngira insake ugura. Ndakubwira ngo ndasake yanjye irava hano aka kagabo. Ako njye cyeki cyana isake yawe hano. Zibari. Yibeshe se ungurishiriza isake. Data ngwino mu. Ndakubwira ngo Ese nasake. ugabanya hino. Nyine ngangora. Jyanira mu nzu. Jyanira mu nzu. Jyanira mu nzu. Wibeshe ungore ku ngoma. Jyanira mu nzu pame. Ari njyewe mugabo hano ni. Ninjye ni wowe ariko ndagugomba kumenyerera ibyo niguriye. None se wanuze ibintu niba birahanga ngashaka kubigurisha uzajya ubimbuza. Noneho ndabyanze. Wabiguze yikuye he? Wabiguze yikuye he? Nakuye iwacu. Ndayifashe noneho wibeshye mu. Ibeshe sifate ngure. Wabo.